ni oye chapati milk, oye chapati milk. Wabaye umupolisi wabigenza bite? Irene, ngira. Irene, ngira. Narakubwiye ngo yego umwana kwa nyina ndayi matimba umwana induba dure mu marangi. Aperiba amakipe mu Rwanda yarijije kutwiba ndatere ngo bita hasi. Vamos, vou ter que fazer uma coisa.
Abafana ba Kiyovu Sport bamaze kuhagera mu muhanda wa Biryogo baragenda bafite kerere nyingi sana urababona imbere yabo hari abamotari nakubwiye nti icyo umuyovu akoreye umu APR FC ntabwo cyoroshye niyo mpamvu nkuko muyimenyereye ni umuco wabo iyo bamaze gutsinda ikipe ikomeye mu Rwanda baraza ubundi bagakora ikintu cyitwa bakatwika koko ngabo babandijwe n'abamotari barabanza bakatwika koko barabanza bakatwika akubwiye nti cyitwa umuvaro woroshye kabisa Nakubwiye nti umufana hano ni mubi cyane
ari ekipe ya Kiyovu pati pati mezi Kiyovu Tari meze neza nitinze nyirusha ntago ari bya ndivyamagara ngo yateguye ufite umukire kareka irakomeye irakomeye irazi kibona oya irakomeye ariko nyereshe ko nyirusha cyati meze neza meze neza barakubwira ati waje kibona umuntu nawe akavuga ngo wishi oya irakomeye ifite amafaranga umutonzembwa miliyoni makumyabiri ebyiri uwatsinzwe n'igice none arayitsinze ayirusha ntegereshaje intoro yayo marine twayirusha bibiri mu gice cya mbere ntegereza amace y'ejo bundi kuri marine ariko ngo hari ibishya bishyura oya ntabwo yakoraho kabiri barenganyije ari n'amahirwe twabahaye uyu yatsinze kimwe atsinda bibiri ari n'amahirwe ngaho rero aho mpagaze ahangaha mu marange abayovu baravuga bati Kiyovu ibyo ikoze ntabwo bisanzwe bati dufashe ikipe twa PFC dukubita hasi turigendera ngaya nguko barishimye biragaragara ku mpande zombi bombe ibintu byose bisaba ariko urumva unezerewe ku mutima mwiza utabeshye seriye ndanezerewe unafurayi kabisa sana wapi wewe unafurayi cyangwa uri kubeshya abantu tuvugire isuku igisambo cyafashwe ubukoroni bw'amakipe bwarangiye wenda uri n'umuyovu ngera hari ubwo ndi n'umuyovu ariko Kiyovu yadukoreye umuti cyane nose unejejwe n'ikiri kutari umuyovu unejejwe n'uko APR itagitwaye igikombe bitagishobotse mu mahoro ntabwo irimo no muri shampiyona barayisezereye kandi ubusanzwe uri umurenge natwe tugiye kubitira mu gahinda noneho tuzayifatirane muye n'ibitego nka bitanu uracyari mu bizuba uyu ni umurenge waje hano guserebura nawe uri umurenge niwe urakoranije n'abayovu abareba bagomba kwivanga n'abayobozi muranze murananiranye mwakwishimira ko batinze APR koko tuzayikubita neza cyane bazayikubita bakubitiye umukeba noneho mutoya noneho ubu bari kugenda bamuca intege neza bakubita mu mavi turavuna mu mavi gomba rimwe ribwihorere bamucine oya ntabwo bishoboka gukubita umurwayi biroroha wanjye aba ni babandi tuvuga turabatsindira bagatangira umva bimbwira neza wowe umva bimbwira byose umva imyaka 29 aperi iba amakipe yo mu Rwanda yarishije kutwiba ndatere ngo ubita hasi nabibwiye ngo baraza nabi njye ni umunyamujyi n'abanyacyaro bagizwe n'izivure ndatere ngo ubita hasi
ariko ngo amahirwe abaho narababwiye ngo ndatera ngo ubite hasi abajenerali bose mbaraje nabi abajenerali bose mbaraje nabi ntabwo wakoreye amahano wowe ugira imana bari bakwishyura kureba ibyo bintu wowe ndagipfuye igikona ndatera ngo ubite hasi kuva 2015 yiba amakipe mu rwanda ngenavuze ngengera ndayikwita stop ibayita stop abantu baragera batsinze ya pera ariko marine irahari marine nanze atayihoye abyihoreye wowe na marine ndatera ngo ubite hasi udese ubwo ibyo bibabyiye marine irarya bine irarya bine ndashaka igikombe bagura ibitego nanjye ndagura ibindi ariko wari ufite agapurante koko fo kurangiza abafana babo bisiga amarange y'inzu iri range ni orijinari ava dubayi ano marange ava dubayi amarange ni adubayi wawe bigura nk'ejo rero utagiye kubeshya abantu amadorari ijana ntabwo ngenda kubeshya ubaye amadorari niyo uvuga rujugiro yabuze rujugiro isiga irange ry'inzu rujugiro arisiga irange ry'inzu cyovu niyo yatangije umupira mu rwanda wowe niyo ifite abafana benshi niyo amagambo abwira yasubiramo kuko uyu mwaka muzatwara igikombe urasubiramo ndasubiramo rasiporo ndayatera ngo ubita hasi mukura barayinega ndatera ngo ubita hasi sinzi ngo za musanze ndatera ngo ubita hasi perezida wabo w'igikona ndatera ngo ubita hasi ndagipfuye abajenerali bose baraje nabi apera igizwe n'abasifuzi batagize amanyanga mu rwanda nta gikombe na kimwe batwara ndabikubwiye ngewe none se abasifuzi uvuga ntibari bahari n'ubundi uyu musifuzi ni interinasiyonari uyu nguyu niyo mpamvu bari bazi ko ari bubabereye arabya ngo reka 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 ibitego twatsinze ni twabitsindaga muri santire wenge kufura kirisitani ahagaze gutera kufura wenge kuri abo mwita emmanuel wokwi abyegaride mwicira iburyo cyangwa mwicira ibumoso tuhari kofi mutoresheje ariko nk'umwari murwanye umuhungu mwiza niyitwa wokwi abarwanaho wokwi ni muzima nicyo gihe twamuguriye tugende mu biciro apera ntabwo iturusha abakinnyi turarisha umugaride wa mbere mu rwanda ubu ngubu tujya tuvugana abafana abo bose ni abafana apera ni abafana igira apera ni abafana igira n'abifite n'abavuba barihungiyemo ndaje nyibuze abafana igihe kirageze ubu ngubu imyaka 29 arishize iki gikombe ndagiteruye nyuma y'igisibo utinze apera urumva umeze gutya kugira ibyambere etuwari deresite bo barayiguze ngende yikubitisha ubuhanga bwanjye njye n'ibintu mubyiye etuwari deresite barayiguze bayiha amafaranga turabizi twese n'umukinnyi wabo yabatangarije ahubwo ngo mwaduhaye amafaranga tubahe amanota byarabaye ngende yikubita na nata mirongo inani amarongera gutya marine araguhagama ndatera ngo ubite hasi ugendeye ku gisi ku bakinnyi beza gabanya ubufaransa shyira amanariza nawe ushaka igikombe nk'umuntu ukurikiye umupira imyaka myinshi mu rwanda jya muri atake hose nta muntu umwe uturusha abataka kandi niba ashaka igikombe njye ndashaka igikombe ndashoye amafaranga imyaka 29 arishize ndatera iki gikombe n'igihe biba byiza njye ni umutoza uzagaruka ahangaha 93 ndagiterura iki ariko si imyaka 20 ishize 2009 nta gikombe urumva aribwo wagitwara iki ngiki ndagiterura abasifuzi batubabarire ntibice umupira mu rwanda izi mace eshatu muraje murebe insinzi ya kiyovane ibitego bikuru ariko ikibazo namwe ni munyuma uwitwa kimenya akoze defo murasakuje umurayi w'umushima nta defo yakoze yanyereye nk'umuntu na ba dege bajya bakora ereri na ereri itaba mu mupira w'amaguru niyo zajya uza kubeshya ntabwo kimenya dutsindisha igitego aranyereye nta muntu utanyerera wawe aranyereye badutsinda igitego nibyo ariko njyewe nayikubise ko bibaza kuri cya gitego badutsinze niba arebye twe twabaga kuvuza mu buzima barabyibagiwe niko bambaye wajya agakindura we reka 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 wowe itsinze niyo mfana ariko uyu munsi nafannye kiyovuze impamvu
nuko iyo Kiyovu yatsinze hano biba bimeze neza gacyaya gacapati vutu vutu turavutura tukarya umufaransa Kiyovu kubera ko iguha capati utayifannye saa ninya bakwereka umbe zongeye wariye kuri capati zawe ni oye capati mirik oye capati mirik oye guki capati mirik uvuga oye Chapati miri. Umvuga hoya none. Umina gacapati. Gacapati. Naka teveri hapo. Eh. Umeze waje kwihahira. No muvumbi. Yewe. Waje kwitabira. Waje kwitabira papa. Eh. Waje kwitabira. Waje kwitabira. Naje kwitabira. Mangwe je chapati zingaye kuvugiye bahereye. Nanim. Okay, nukuvuga tuwageze mu hoya. Nanimye se wanga buri urabizi. Nabizi ko nanimye. Gena tangiye kuzirya izo bazanye kuri stade. Nagenda kuri stade. Ngeza mu bisheshano no mukanya ndasubirayo nkubita izindi 10 na gateve bundi ibintu bibemo witahira umeze neza cyane rwose waje kwitabira wa mugani byo Kiyovu oye chapati hejuru